Kubasira nkabashaka kanyaruka. Oya, ariko muru muru, mbabarira, mbabarira, mbabarira we. Ngo ni amahoro se? Ni ibiki? Habaye iki se? Amahoro se mwaho? Ubaye iki se? Ubaye iki? Amahoro, urumva niko igira hino, ariko igira hino kwanza. Niko amahoro rusange ahera ku y'umuntu ku giti cye. Niko utambwira ngo ni amahoro kandi, ariko shaka ubu koko harya ngo Ariko se kutavuga, bigenze bite se? Inyana y'imbwa, uzi ukuntu insuzuguye shaho, ikansuzugura muru. Ndagowe, mbwira Mana Ntacyo. yanjye. Ngiye kumwereka Gikeri wundi we. Noneho urumva, ngiye kumwereka Gikeri wundi we ko data atarinyise. Ariko se ugiye kurwana nande? Ni ibiki kutavuga? Mbwira, mbwira wowe ukagira Imana. Ubwo uzi ibintu uriya ngo ni Gakira nkoreye? Ngo? Kamari nako nyakumaramara yo kakubitwa n'agace. Uzi ibintu nkoreye? Ngende mfate isukari, umwana yambwiye ngo arashaka icyayi, aragikumbuye. Njye gufata isukari, nimara kwifata ngisohoye, narangiza ahita aza anjatire mu muhogo ye anigagusha. Oya, ntubimbwire, ntubimbwire. Ahubwo ahita anayifata. Tuza, tuza, tugira uko. Ahita anayifata sha, ayisubize mu nzu. Umugabo wazana inka? Eh? Niwe? Yihorere, n'undi se wundi ubikora? None se ikibazo mfite, mupfuye iki? Imva n'imvano ni iyihe? Dupfuye iki se? Dupfuye iki kindi usibye bwa bugoryi bwe nyine ahora yiratana ngo ni umukire, ngo afite umugore w'umukire, w'umucuruzi w'umukire? Ariko se isukari wari uyishyuye cyangwa ntiwari uyishyuye? Nose ntayishyura, njye nayitwarira ubuntu? Bakubwiye ko njyewe nayitwarira ubuntu? Njyewe ndasabiriza uko ubizi. Ni ukuvuga ngo murarwanye rero mu ncamake? Kurwana gusa, njye ngiriza ikinyabupfura, ngira ikinyabupfura, ndanihangana. Urumva? Ariko iyo ntaza kwihangana, usibye ko bitarangirira ahangaha, ntabwo nari gukora mbabe ntabikubwiye. Umva rero icyo nkubaza, ibi ndabigenza nte? Urumva, nk'umuntu w'umuyobozi, ubu uyu mudugudu murabona nzawuyobora nte ari jye wagatanze urugero? Ubu iyi sura yanjye ntabwo muyangije Ubu koko? muri byo ngiye gukora ntabwo birebana n'ubuyobozi, urumva? Iharamu ngiye kumuha ntabwo irebana n'iy'ubuyobozi, irarebana n'umuganga. Kandi umuganga nsafite umugore w'umuganga, azamwivurira. Oya, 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 oya! Umva se ahubwo, bigishyushye, bigishyushye. Oya, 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 Nzanira oya. wa muhini. Oya, oya, wa Nzanira mugabo. umuhini w'isekuru. Oya, wa mugabo we, oya, oya, mugabo we, ntaho nazanyura. Ubwo aho kugira ngo mve kuri ubu buyobozi ari uko wakoze amahano, ihangane ureke, ahubwo nandike nsezera, mveho, mveho neza. Umva Oya, oya. nkubwire, Oya, oya. Ndashaka ko biriya bitugu byiwe ndashaka ko byibura bihinduka nk'ibya nyamaturi cyangwa akanyamasyo. None ahangaha ariko wanza ni umuhini nkakwereka. Oya, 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 oya! Ariko wa mugabo we, ubu koko urabona ko nzabigenza nte koko? Ubu ngiye kuvaho nabi koko, ari njyewe, ubu ngiye kwandikwa mu binyamakuru, ntangire koko kuri radiyo, niba ari Televiziyo Rwanda, ibinyamakuru byose binyandike, binyandike. Niko wa mugabo we koko, wambabariye koko? Ubwo se Wambabariye. Oya, ubwo se ikintu kimbabaje, iyo yanyamburaga isukari koko, n'ahandi nari kugenda nkayigurayo nkayihakura, urumva? Ariko ikintu kimbabaje ni iki: mu bantu, mu mbaga y'abantu sha, akajya agenda asimbuka nka kwa kundi yabikoraga hano. Ni ukuri Naba kw'Imana. nagatwaye ngo Ayiwe data wambyaye we. Nyamabondo. Ayiwe data wambyaye we, ayiwe data Cyangwa uzi ikintu wambyaye we. umukorera? Ariko none Ariko rero reka Wampaye umuhini w'isekuru, Oya, ariko wihangane, nawe wampemukiye. Ibi byose imva n'imvano. Wampaye Ngiye umuhini. kukuveba, ngiye kukuveba. Aha nta mutobe wari uhari, ntabwo uwo mwana yagombaga kunywa uwo mutobe. Icyakoze ni uko wakoze. Urakoze. None se reka nkubaze, umwana uvuye mu mujyi ni gute yaza akanywa umutobe? Uragira ngo atangire korora inzoka z'inaha ngaha mu nda ye? Ntacyo. Uragira ngo izo Umutobe nzoka- w'umunsi umwe ntacyo wari kumutwara, ni uko icyakoze ni uko wakoze. Ariko Mana Okay. yemwe. Nimba ari ibyo rero, sibyo? Nimba ari ibyo urimo kumbwira, ubwo urashaka kumbuza gukora igikorwa nateganyije? Ndabigusabye. Mu muhini. Ibyo byo kurwana. Ndabivuze kandi ndabitegetse, mu muhini cyangwa nkwizanire. Reka kurwana, reka Umuhini kurwana. w'isekuru uracyewugamye hariya mu gikoni. Reka kurwana. Ntabwo ndwana, ndamukubita ibitugu bye mbigira ibya nyamaturi cyangwa shaka. Ubu wemeye kujya mu kagozi, ariko ubu ntimureba, ubu ntimureba. Ariko mukagira Imana we, niko muru, ubu mbaye uwande koko? Eh? Ubu uyu mudugudu abantu bajyaga baza ahangaha nkabunga, abantu bajyaga baza ahangaha nkagira nte Umuhini ntiwawuhisha. Yababa, yaba nta mbaraga mfite zo kwirukanka inyuma yawe. Umva, icyakoze ibikubaho uzabyirengere. Kakoze rero. Dari, Dari, ako se wari uzi ko nagiye se? Ubundi waje ryari? Nose wari uzi ko navuye aha ngaha nkahita ngenda? Buriya rero murumva. Gusa ibyo ntibikiri kunywa, kandi nawe ntabwo ujya wibuka ibyo ntibikiri kunywa. Bakita akavange. Ntabwo mvangewe. Nani mu cyaro ko inaha iwacu niko tubita. Ubundi nangaha ahangaha uko uhazi ni umudugudu tuwita Cyaronda wa. Yego cyane. Mbese buri Aha muntu amenya mwahinduye ibye. izina. Buri muntu amenya ibye. Muri buri muntu amenya ibye. Akagari kaba amenya ibye, umenya ibyawe nako. Hanyuma nangize amahirwe, umugore wanjye buriya wabonye ko ari umuntu utageze. Ariko rero uriya mukire urimo kubaka hariya arasakurisha ibintu, ugasanga wagira ngo arimo gusya amasaka. Baba barimo gukata ibyuma, bakata, bakata, bakata. Urabona ko iwacu hateye iterambere. Nose ubu ngubu uzayigeza kuri ruriya rwego rwo kubaka iyo nzu ryawe? Mbese urabona tudaturanye? Nanjye iyanjye izagenda iriya ni iyawe. Izagenda ikura. Inzu yanjye izagenda yigana iyiwe. Ikura se. Izahinduka erega, iterambere ryaraje. Papa nawe rwose. Niko se none nanjye nkubwira ngo ikintu cya mbere, ngize amahirwe umugore wanjye aragenda, ariko muri kwa kugenda kwe ntabwo nabonye uburyo bwo kuganira nawe. Ubundi ni iki cyatumye untungura, ukareba nyuma y'imyaka ingahe, 2 yose utamvugisha, utagira gute, telefone ya nyoko yavuyeho, yagize gute? Ubwo se wumva atari ikibazo? Nimumvugisha, nimugira gute se? Ubundi mwari mwarabaye iki? Wese ugira telefone ubundi? None se telefone ahubwo nyitahera ubu, wasanga bongeye bayibye we. Yego komanda. Ngaho mbanza umbwire byagenze gute? Barayihamagara se kanga gucamo? Iyi telefone yawe nayo yahamagaraga ikanga gucamo. Nahamagaraga na Mary we tukavugana, ariko yaje gushiraho igihe ntiyamvugisha. None se byagenze gute? Nyoko ubundi ameze ate? Mubayeho mute? Mwari mubayeho mute? Mama nyine ari aho tu mu buzima wadusizemo, twarasitaragorinze muri ghetto mbana na mama. Ghetto ni wo murenge wo mu kahe karere? Ariko abantu bo mu cyaro rwose muransetsa. Ghetto se ntabwo uzi icyo ari cyo? Ni umurenge se, ni akagari, ni iki? Nose iki ngiki ubamo ni igiki? Eh? Harya ngo mwe mubyita inzu? Ni inzu nyine. Twe tuyita ghetto. Nabanaga na mama muri ghetto. Ok, ni muri Faransa cyangwa ni Igiswahili? Ese ubundi papa warize? Njyewe nundeba gutyo, ntabwo ndinjije. Nose nimba warize, ubwo uri kumbaza iki? Oya. Twabaga muri ghetto, tuba mu buzima mubi uko wadusize, turasitaragoringa, ibintu byose biza kumera neza ndi kumwe na mama wanjye. None reba aho angejeje aha. Humura rero, uko gupfa nabi cyangwa se kubaho nabi. Guki? Humura. Uko kubaho nabi. Ngo kuki? Gupfa nabi nyine mwabayeho cyangwa se. No mu buzima twabayemo, nta nubwo naho wadusize, nta nubwo wagize uvuga ati uje no kutureba no kudusura n'ibizu n'ibiki ngo nawe ngo uratuye, ngo uratunganiwe mu cyaro. Oya, ntako ntagize. Ntako utagize, wigize ugaruka kutureba. Umva nyine nkubwire, nyuma yo kugira ngo tugirane ibibazo na nyoko, urumva nyine nta kindi nari gukora, nagombaga kugaruka iwawe. None se nari kujya kucumbika cyangwa nkagira kandi mfite iwanjye? Urumva ibyo bintu bibaho? Nose kuza kudusura byasabaga ikibase? Wenda iryo ni ryo kosa nagize, ariko ndumva noneho igisubizo wakibonye, sibyo? Ikihe gisubizo? Ubu wageze iwanyu, urumva inzu yawe ngiriya, urabona ko twayubatse tuguteganyiriza. Hari ikindi kibazo se? Urabanza unyereke ibipapuro binyanditseho ko ari iyanjye. Oya, mwese ko ukiri umwana mu rugo, mbe kwanditseho se ejo bakakurongora, ko mfite abasore barimo bamangaye nta kandi mfite n'abakire tuziranye. Ntabwo nagushingira umuntu utagira imodoka, ntabwo nagushingira umuntu byibura udashobora kunsengerera icyumweru kigashira kandi anyita databukwe. Urumva se nagushingira kenye? Ino nzu niyo kuba urimo none ahangaha cyangwa se kugeza na ryari? Hari ikindi kibazo? Ubwo se ucishe ene, ubwo ibyo ngibyo iyo nzu yasigarana nande? Ese hari iyo ubona ntambaye cya bindi abasirimu bambara ngo? Mpamvu we ntabwo wize gucisha ne nyine upfuye ubu ngubu byagenda gute? Gucisha ne nyine ni ugupfa. Gupfa byanditse. Ariko reka njye nkwigisha n'amagambo y'i Kigali. None ese burya urupfu rwitwa ishene? Burya umuntu wambaye ishene wese aba yapfuye? Oya, ntabwo ari ishene yindi bambara. Ucisha nyine ugapfa ukagenda. Imvura nkubwire. Ugacaho nyine twakubona. Uzabaze mu bintu biramba n'igikeri kibamo, niyo mpamvu data yanyise Gikeri, urumva? Ubwo se nimba uri igikeri, ngenda igihe. Kuva uri umukobwa se buriya nturi umutubu? Uretse ko se Papa, ngenda umutubu. Uri mwene Gikeri nyine, mwene Samusure avukana isuzu. Ahubwo se umva se. Mbabarira rwose. Nkubwire. Njye ntabwo ndi umutubu. Nimba uri igikeri, uri igikeri ku ruhare rwawe. Shemeki. Karame. Aramutse neza. Haramutse, mwiriwe kandi muraho. Giti mu jisho ari aho se? Pfa nawe urashoboye, ari aho nyine. Muri aho wowe nawe na butike yanjye vide. Okay. Ute rero ntekerera. Uhereye ku ndagara, uhereye ku bunyobwa, ku makara, ku isukari, biri muri iki gifu cyawe n'icya giti mu jisho. Ariko se burya reka nkubaze. Iki? Wumva mbuze aho mbihera, singiye kukubeshya. Ijambo ry'ibanze ni uko jyewe numvise nabagaye mu mutima wanjye. Ariko uri umuyobozi. Aho rero niho urakoze kuba ndi umuyobozi, ari igihe wagatanze urugero, ari njye wakagaragaye ku buryo nzajya mpuza abaturage nkabajya hagati. Ubu nimumbwire ijambo nzongera kugera mu baturage. Abantu b'abagabo ni ukuri kw'Imana. Abantu b'abagabo ngiye kumva numva ngo nkambaye isukari ngo yagize atya, none nawe uti butike yarayisaba. Vide. None uti ibi bintu muramugasanga mutari mu kunyambika isura ntazigera niyambura, ntazigera koko. Ubu muremeje ngende negure? Oya, reka noneho ibyo tubivemo. Ibyabaye mwarabikoze, byarabaye, simvuga ngo byongere bigaruke. Ndagusaba ikintu kimwe. Igiki? Muramu wanjye, ndagusaba ikintu iki kimwe, ni ukuri nimube nk'abantu b'abagabo, muhagarare ku ijambo rimwe ryitwa urukundo. Urumva wenda ibyo by'ubuyobozi mbivanemo mbigire gute, ariko nimwubahane. Urumva mwaje kwa data arabugururira. Ntawe data yigeze anenga. N'abaturanyi n'imiryango irabikiriza. None imiryango igiye kuzumva ngo mwicanye. Abana banjye, umugore wanjye bazicwe n'inzara apakururira butike yanjye muri iki gifu cyawe ni iki? Ariko se ko numva nawe ugiye kuntonganya, ni ukuri kw'Imana. Uzi n'ibindi do ryavuyemo ari rimwe, iyo ritaza kuvamo ubu duhuye nkamuguguna, niyo mahirwe agira kuko rimwe ryavuyemo. Ibyo ntibikabe, Imana ibicishe ku ruhande. Gusa twumvikane, mbabarira, reka umurakaro. Ubu nawe yamaze kuvaho rwose, ubu singiye kukubeshya, nabo umurakaro yavuye warashize, byararangiye. Ndagira ngo nkwisabire nimwumvikane, cyangwa se mureke abagore banyu, jyewe n'umuvandimwe wanjye tuzicare tubunge. Ubu jyewe wanjye yamaze kuva ku izima, ubu aratuje. Ni ukuri ndabigusabye, ni ukuri kw'Imana ndabigusabye, ibyabaye ntibizongera. Noneho urumva, gira nkwereke, funga aho ngaho, zo nkwereke icyo ko utembereze n'amasambu yose uyarebe. Niwo mwanya tubonye, funga cyangwa se wambaye n'ubu tugende gutya babone ko mfite umwana w'ikizungereza ushaka w'umuzungu. Ibyo nibyo utabimena nawe. Kandi simbona ufite harya nini kompiyuta, mudasobwa. Mudasobwa se bagendana mu ntoki? Ni iki se? Iki ni Tandukanya telefone na mudasobwa. Iyi ni telefone se? Iyi zose ni telefone uko Iyi se uzibona. ikitwa ngo iki? Nayo ni telefone. Ngo iki? Samsung zose ni za Samsung. Fata neza utayimena se. Umuntu akaguhamagara ukagira gute se cyane? Rwose kwicuritse. Yego sha. Ukitaba neza. Ukagira uti bimeze bite? Uriya muntu ko muri ari kwitaba telefone, iriya telefone ra nayo imazemo iminsi ine, nayo wasanga ari akantu ngiye kurya sha, barari narabonetse. Si ikibazo cy'amafaranga umbwiye. Iyo si induru, ni mu rutoki rwanjye, wasanga ari cya byabisama sha. Reka nza. Papa nawe n'abajura b'iki gihe. Sha. Nta nduru wumvise sha? Nta nduru wumvise? Oya, nta nduru numvise. Bigenze bite se? Iravuzwe, ndabyumvise ko hari umuntu bibye, kandi abo bantu baratuyogoje. Numvise akantu k'akaruru nanjye, ariko ntabwo nari nabyitayeho, nari niviriye. Nyiriwe. Kirasa mwumvaga sha, mwatworoheye. Oya, njye mvuye ku kazi ndimo ndataha. Habaye iki se? Oya, ndakuba. None se gufata gutya? Njye mvuye hano ku kazi niho nkorera, nta kibazo nakoze. We, uravuga ngo twiriwe mwatworoheye, none se washidikanya? We, washidikanya? Iyo focus Oya, washyize buretse. he? Ako kari akarengane, ariko munsi ukuntu ndeba se, mvuye ku kazi hano hepfo niho nkorera. Izi focus zo kwa muganga. Ndayiguze. Oya, izi focus zo kwa Ndayiguze. muganga. We, nagifashe. Nagifashe. Nagifashe, ndavuze ngo yiheke. Yewe se. Ni gute? Oya, oya, umva nyine nkubwire. Wamariye ibishyimbo. We, uragira icyo usura iki? Umva. Mwantabaye ko. Umuyobozi Uranyishyura. yahageze, nta kindi kibazo, nta bindi byongera. Uranyishyura. Murekeraho. Baratuyogoje. Murekeraho, umuyobozi. Baratuyogoje. Yahageze, rekeraho, rekeraho. Ntabwo Ihangane. yancika. Ihangane, ihangane. Niko. Muceceke, muceceke. Induru Mwihangane. numvise, ariko buretse. Mwihangane, murekere aho ngaho. Basha, hekenya. Ihangane, mureke. Hekenya. Ariko Wa ibyo ubishaka. Nayibye, nayibye. Urashara ni ukuri. Ok, noneho Urashara ni ukuri. tumutuze, ngaho mutuze tumubaze. Rekera aho ngaho. Ariko turamubaza ayigerereye, mbona ikibuto. Baherutse Mbona kugucukurira butike. Wa, mbona ikibuto. Rekera aho. Bagutwaye na telefone, mpereza. Niko niwo bari bibye telefone. Telefone nasangiye yankinze ibintu mu maso. Mama, ni ukuri warebye nabi, ni ukuri ndarengana, ni ukuri nibwo nkivara ku kazi, ni ukuri ndarengana, ni ukuri. Reba. Ni ukuri ndarengana mfite tu. Ndarengana, ni ukuri. Iki ni cyo kibyimbye aha, ubu ntabwo ari cyo. Ni ibikoresho byanjye by'ibanze, ndarengana. Uretse tuze. Ariko Tuze. niko. Tuze, umuyobozi yahageze. Icyo mbaza, mfite Ariko hano ndi mu ikibazo. kurengana rwose. Aba baturage Hanyuma uvuye he? Nimukoze Ku kazi hariya hepfo. Nta wundi muntu utari umujura. Murekere aho ngaho, murekere. Ikibazo ubu cyageze mu buyobozi, ndumva nta bindi mwagombye kurenzaho. Telefone yari iyawe? Yari iyanjye, yarayicapo, yakinga ibintu mu maso. N'uyu se cyangwa n'undi? Ntabwo warebye. Ntabwo muzi. N'uyu. Ntabwo nahatuye no mubyeyi, ni ukuri. Mureke Bacukuye na twumve. butike. Nimureke twumve, ariko ngo bamunaze ikintu mu maso, ni ukuba ko utabonye Ntabwo wagize. namenye uwo ari we. Hekenya ariko. Haguruka, oya, ariko wihekenye mpano. Ariko madamu, mva nkubwire, nawe hari ibintu ujya ukora, hari ibintu ujya ukora. None se ino voka yiguze gute kandi ari misa? Nayiguze. Tugende turabyu. Uyijyanye kuyitara. Nari ngiye kujya ku meza, ni muri lunch, ni amasaha tugiye kuruhuka, ndarengana, ni ukuri. Oya, aho tugende ubwo turajye tujye kubireba, turabireba neza mu kanya. Murekere aho. Ariruka. Mwongere. Ariruka. Imbere. Ngwino hano, ngwino Oya, hano. ntabwo Ariruka. niruka mama, ntabwo niruka Ntabwo mama. yirukanka. Ntabwo niba ni ukuri. Igendere. Nubwo mwarabuze, ariko ntabwo niba ni ukuri. Oya, wibeshye. Reka, ndarengana reka. Tugende. Wibeshye se.